hanyuma hanyuma ariko ndatungurwa no kumubona yaje yadutaye ubukwe. Hanyuma ikintu kimwe rero atazi niwe muntu wa mbere watumye ndara muri hoteli. Avuga ati rero wowe n'umugeni wawe muzajye muri honeymoon hari iwacu I Karongi, hari hoteli nziza ihari hejuru y'amazi. Hanyuma rero ni ukuri nakubeshye pe n'ubwa mbere nari ndaye muri hoteli. Ubundi hari ahantu tujya urumva nyine turi abaririmbyi iyo twagiye mu murimo w'Imana hari ubwo turara mu ngo z'abantu hari n'ubwo batujyana mu turoji amaroji nyine amaroji ariko icyo gihe nyine yari hoteli. So rero ndamushimiye cyane. Uzi kumara muri hoteli iminsi ingahe, urya icyo ushaka, noneho n'abakozi wagira ngo babe baraba briefings babwira bati abo bantu ni abantu badasanzwe mubiteho cyane. Mu by'ukuri mushobora kumva hari ukuntu bakunda no kubivuga ngo ishimwe ry'umunyonzi rimenywa n'umunyonzi mugenzi we. Noneho kuko impamvu ndi kubivuga rero ni uko mama Hortense nawe nyuma yo kumumenya naje gusanga nawe ameze nkatwe nyine nawe yavuye ahantu hakomeye ubundi tumubona njye mubona bwa mbere naranamutinyaga wumva nyine ubona ari ukuntu umuntu ari umusirimu cyane avuga ati buriya byanze bikunze uriya yavutse n'iwabo bamutwara mu modoka kabisa. Imana iguhe umugisha mama Hortense. Imana iguhe umugisha. Icyiza cy'umunsi mwiza ugusigira inkuru y'ishimwe nakuye amaso ku by'isi nayerekeje ku biri hejuru ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira. Zaburi nshya. Dorcas nawe bamenyanye gato cyane gato mbere yaho ariko ni njye twari tuziranye cyane rero ndamutumira nk'uko ntumira abandi. Hashize iminsi mike yadukoze ubukwe ndi kureba amafoto mumubonamo nabona nari nzi ko yadutaye ubukwe. Njye ndi muri ba bantu batajya bavuga ngo ariko se ngo kuki ngo utantahiye ubukwe ngo kuki utajya unsura ibintu ntabwo mbigira njyewe kuko nanjye se kumba ntagusuye. Hanyuma ariko ndatungurwa no kumubona yaje yadutaye ubukwe. Hanyuma ikintu kimwe rero atazi niwe muntu wa mbere watumye ndara muri hoteli. Avuga ati rero wowe n'umugeni wawe muzajye muri honeymoon hari iwacu I Karongi hari hoteli nziza ihari hejuru y'amazi. Hanyuma rero ni ukuri nakubeshye pe n'ubwa mbere nari ndaye muri hoteli.
yara hano ari hano tujya urumva nyine turabaririmbye iyo twagiye mu murimo w'Imana harugo turara mu ngo z'abantu ari no guba tujyana mu turoje amaroje nyine amaroje ariko icyo gihe nyine yari hoteli rero ndamushimiye cyane zikumara muri hoteli iminsi ingahe urya icyo ushaka noneho n'abakozi wagira ngo babe baraba briefings babwira bati abo bantu ni abantu badasanzwe mubiteho cyane mu by'ukuri mushobora kumva hari ukuntu bakunda no kubivuga ngo ishimwe ry'umunyonzi rimenywa n'umunyonzi mugenzi we noneho kuko impamvu ndi kubivuga rero ni uko mama Hortense nawe nyuma yo kumumenya naje gusanga nawe ameze nkatwe nyine nawe yavuye ahantu hakomeye ubundi tumubona njye mubona bwa mbere naranamutinyaga umva nyine ubona ari ukuntu umuntu ari umusirimu cyane avuga ati buriya byanze bikunze uriya yavutse n'iwabo bamutwara mu modoka kabisa Imana iguhe umugisha mama Hortense Imana iguhe umugisha buriya aba ari experience nziza n'ahandi hose ugenda ujya bakagushyira muri hoteli usanga nyine atari ibintu bishyashya usanga nyine ubimenyereye Imana iguhe umugisha mwiza No.
Sashimi mana vuzimundo.
Azaba, azaba, we did, todo dia, ora, igual na zona, na cura.
byose niwe wanima imana imana ishimena kandi ara babari ya diri ore ya Oh, you should have been.
Jesus is
munezero wanjye nge nahisemo kwibera ahari amagambo ankomeza subirane mu byishimo byanjye ibyishimo byanjye nasanze bishwe muri Kristo yambere inkingi nishingikiriza wa manywa n'ijoro yakomeje imigomero y'inzuzi z'umunezero wanjye nge nahisemo kwibera ahari amagambo ankomeza nzafatiwe mu gishimana bigira impamvu yo kuyegera nzaririmba inzokuneza ngeze ku musozo w'urugendo ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatika ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zifatika erega agakiza kawe Yesu kampinduri ubuzima wangize icyitegererezo cyuhiriwe hagati y'imipaka bamwe barunamye barangwa ariko twemera turebye ibiye bizasimburana bizasanga nkome ikiza ikiza cy'umunsi mwiza ugusigiri nakuye amaso ku by'isi nayerekeje ku biri hejuru ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zifatika y'igitare muyigabanye impano Zadashira
Zabuye sari di shamaboko ye namuishubasha kubageraho namaganya basha guhagarika imiti mirindwa n'umucunguzi Avoye sarindi shamaboko ye namuishubasha kubageraho namaganya basha guhagarika imiti mirindwaho n'umucunguzi Zadashira Oh, wiringirimana Wiringira Habura mahoro Zadashira Ibyishimo byose Nibyago byacu Biva mu rukundo Mana yo we gushidikanya tuiringira ntiyahemukira wizera cy'ibyishimo ibyishimo byose ibyago byacu biva mu rukundo Sidikanya tuiringira ntiyahemukira uyizera atyo Oh wiringira Imana uyiringira ntabura mahoro meza adashira Oh, wiringirimana, wiringira, ntabura mahoro, meza adashira. Wiringire, wiringirimana, wiringira, ntabura mahoro, meza Wabo Yesu arindisha amaboko ye nta mubisha ubasha kubashora turirimbane turirimbane Wabo Yesu arindisha amaboko ye nta mubisha ubasha kubageraho aya namaganya basha
no mujago no gonzari rimba na undi ona undi ona ona ta ziko mungu anu pekayo esami jonyena Sunny.